ararufata mukurufata arikomereza ko yagiye nijoro yakatishije ya hafi ya saa cyenda urumva wowe uragenda ngo bosi ngo yaragiye yaraheze ngo nta gitaha ngo nzamubona gute ubwo no kubangaza amara y'ukwezi kose kwezi urumva koko urumva bitikemuye soso ahubwo ikibazo ukwezi muramaze ukwezi hano kuburyo iwanyu no ubusa nta kwezi ni wacu ntibamenya bazabagaje babwirwa n'iki ntabwo ariko babimenye Wongonje umva uri komana ubundi se yasigaye imana ishimwe bwe yasigaye yari yasigaye ko umubanze hinjire nani ukazaje uri waje mu bari waje ko nani musiga ubwo umuntu ni iki baza na ukaza ufite abantu tibere tibere baza honka tibere bazora oya je sakabona fere araja karahaje ah mushinga waje urabura gushima imana ngaraje warangiza ngo karahaje karahaje se ni iki ngaruka hano giye kwita ari hato umva ene wanda kuri amye umvugire ibikuri bizakorewe urebe hasi ukamenyere ni mu magambo ariko ni muve mu magambo umwe no byumva se ni muve mu magambo ariko murimo muratongana ariko ndi kutimutera muterwa namwe mukitera muri nta hanyu umubwira kareka kunyiyenza nta kibazo mufite uratangira ngo utobe tubyane ko ni bya tubireke tubye oya ni mugaterwa namwe mu kintu cyiranwa urumva none se ihano dufite ibibazo nta mwarete ngo tuvuge dore ko tubona igisubizo aho muzana ibintu ubu urabona ibibazo byabaye nawe ndumva wamusobanura kandi nanjye nabimubwiye iwacu bamaze kudufata batuvumbuye none ubu murabona ibintu biri bugende bite ubundi se ubu nta hantu ho kuba mugiye mwembi babiri Bose yagiye hanze uyu nguyu naramumuhishe kandi ku rwandiko yageze hano nijoro ararufata mukurufata arikomereza ko yagiye nijoro yakatishije ya hafi ya saa cyenda urumva wowe uragenda ngo bosi ngo yaragiye yaraheze ngo nta gitaha ngo nzamubona gute ubwo no kubangaza amara y'ukwezi kose kwezi urumva koko urumva bitikemuye soso ahubwo ikibazo ukwezi muramaze ukwezi hano kuburyo iwanyu no ubusa nta kwezi ni wacu ntibamenya bazabagaje babwirwa n'iki ntabwo ariko babimenye natwe nugerageza wenda umuntu yakuma umuntu akomanze yakaza akamukingurira musigitara tukabunda rero si uko tugiye kwa n'ubundi ku buryo iwanyu bazababyibagiwe mujinya wagabanyutse urumva ku buryo muzajya n'iwanyu mu rugo icyo gihe agiye kuza urumva ariko kandi ikindi nanone ngiye agatekerezo ngize ibintu tubishyire kuri gayeri tubishyire kuri gayeri gute reka mbabwire kandi murumva ari byo gayeri arimo arashakisha gayeri arashaka ko dusubirana urukundo wangu iki rumwereka rumwereka ubita imfubyi wiyibwiriza kurira ngiye gayeri ameze nk'uwarwaye toromo ngiye kumuha keya zifatika ku buryo ibi bintu biba ari we bifata ariko se Cynthia se Cynthia ibiki yarumvise amajwi yacu se amajwi yacu amajwi ntabwo kare ko umuntu ufite n'ubwo ntabwo yajya kwita ku bintu by'ubwo yabibwirwa ni by'amajwi ibyo ntabwo babwibyo ngibyo ahubwo ikintu ngiye gukora ngiye kwita kuri gayeri umva mwikundishweho muye keya zishoboka byose ariko buri uzi yuko bite n'uburenganzira bwo kumubwira ati we gayeri kugira ngo unyegukane ibi bintu urabyishyiraho izo keya zose zishoboka kesi yose tuyimushyireho izo keya zose zishoboka azaba ndasimuha hamwe uzahakinge reka hose hose wese keya zose zishoboka ariko se wowe ntabwo ari diyo ngo keya zagabanyemo kabiri urumva umuhe igipande kimwe
reka kuvuga ngo keya zishoboka zose arumva kirabaza n'ubuga bwo kujya mucyo hejuru cyangwa mucyo hejuru abuze byajyana umutwe gusa kugira ngo keya zazi kugira ngo ariko kugituma ko ibintu bikomeye kugira ngo bino bintu bicemo nge nza mu gice cyo hasi wumvise yego data we mva kandi nese ntabwo ari byo urashaka kujya muri mabuso ariko wowe ntabwo uri muri umvuko ni mva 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 ngira ikibazo mbona byo none niba akunda agomba kunyitangira cyane rwose niko bimeze nako abimeze urumva agomba akabyishyira ahubwo babati nange nkamubyihuse ugomba gucina gayere akajya mu kimbo cyane ngomba kumushaka n'umwanya uzabyemera ubyishyireho ikindi uzavuga ko sete yari yagusuzwe yari yagututse kwa byeyi bombe nawe ukagira umujinya ukamushyira abona atari imana iturenge uzamubwiza umunwa rwose azabone umva ye imana iturenge ahubwo no kwa profesa yaragiye adaha yaragiye imana iradukunda yabonaga zamenye nubwo dukora ibi ntabwo yaduteragana turi abana bayo kandi burya umunyabugingo ntabwo imana yapfa kumureka gutyo wabonaga nkureka ukagenda muri salo hose ukagira ngo hari nuko hari icyo ndi kwikanga reka nubwo rwari urukundo rwari uko wizeye ko bose yagiye ukamubwira ngo muhe igice cyo hejuru waba uvuze ibindi bite bipfuye ibihe bipfuye soye ni wawe ya njyewe ukuntu umukunda urumva nkunda nk'iki nkunda nk'inki ko nk'inkimwe inka sugira byibura wambwiye kugira inkoko ne ubundi abantu bose baza bashushanya gaheri yaje kurakafita inka ngo akamisha uraza mbwira ngo afite amakoko ngo azajya agenda ejo bundi uzabona ndakubwira ko afite imodoka asaba azabijyana iwabo ntazagira uzi ukomeza kunshukisha wicaye nk'ibimugu zayemera ngombwa iki ubwo ni ubujiji wese ko ntayo ufite ngeze nshaka kugenda nicaye ni amatabaro warayibuze wakareka reka uzabaze n'inyoni ngenge ntabwo nagenda nicaye uzicarire nzagenda mpagaze paka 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 reka uramurashe umva nkubwiye ni wa ntukabone akantu gato kabaye ngo nurangiza wiyibagize ibibazo turi njyewe none se ubundi reka gutekereza cyane ku kibazo urushaho gusara usazwa rebya twibereye mu kibazo twinjiyemo turashaka ukuntu buri muntu arababara ariko arababwira mureke nshaka kumenya ko mpura na gayeri njyewe mwinjizemo mitingi zose nawe natavuga ko ari wabikoze murumva ntago azambona ariko ibyo ni ibiki gayeri aragukunda gayeri agomba gutemera ukoresha ibishoboka byose umva nange ndemera nange icyo ntegeka gukora cyose akajyayo nta mama kugira ngo uze umutwe icyo ntegeka gukora cyose genda gikora gayeri ino kesa yishyire niko bimeze none urumva utabikoze wabigenza sigire impeta yawe ugire nte wa musigire impeta yawe ahubwo kugira ngo atongera kuyibona ndayambara mwino kugira ngo atongera kuyibona wumvise ndayambara mwino kugira ngo gahera atongera kubona ino mpeta nta n'isoni umusigira impeta yawe ubuse wakoze iki byibura katangiye no kunyurira impeta ba siko babaye Birababaza. ukajya mu kiziriko kibura muri Kigali ni heza ibi byose ni njyewe iyo ntawe nicyo wankundiye ko numva ngo byose ni wowe ngo iki no kubura iboga reka ni iboga kuki uyu niwe tuba dushaka wagize ngo uruntu nka gayeri nirwo dukeneye ngiye shaka umuntu nk'uyu sigaye buriya biriya ni ibiki urumva mufite ibintu byinshi ntabwo uba ukwiye kujya kwa gayeri yeee njye nkaguma kajya mu gatanu ni cyo muranahuje
Sumushatse byakwa. Mbabarire cyane mwiza ara muri bibazo bavandi. Genzongera gutuza. Cy'umutima wanje hamwe numvise gayeri yemeje icyaha twakoze. Anze mwumve n'inza yagiciye tugende umwagenda ajye koza niko. Nta kibazo cyo bararushoje. Uragenda ugiye kwada n'umugore wonsa we. Ziko ruhora rushonje. Mumbabarire kandi. Umwagenda afata amafaranga ariko yajye mu gikoro. Umuntu mbahesho. Aho ko reka giye wenzire kanjye njye kureba gayeri kure. Ubwo bajwe n'ibyo kurya. Ngo ikibazo n'ibyo kurya. Icyumva se ni. Indugira. Woje wowe wogenda ujye gufata inozi byo kwahe. Cyufungira. Nira afata inozi anaje kugira. Ndagenda nyine. Ngo ntatamangira nte. Reka ndabona warakoze inda we.